ikipe y'abanyarwanda. Hari tariki 24 z'ukwezi kwa 10 muri 2020 nibwo habaye amatora yugomba kuyobora umuryango wa Rayon Sports. Aya matora akaba yarabaye nyuma yaho ikipe ya Rayon Sports yari maze iminsi yugarijwe n'ibintu by'ibibazo bishingiye ku miyoborere hanini. Murebuka ko icyo gihe byaje kuba ngombwa ko hanitabazwa inzego nkuru z'igihugu kugira ngo zibihe umurongo, birimo ko n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Perezida wa Repubulika Paul Kagame yaje kubazwa iki kibazo. Nawe urumva yabishinze Ministeri ya Siporo na RGB kugira ngo babihe umurongo. Kigiye muribuka ko tutakugira twibagirwa ibaruwa ifunguye uwitwa Sadate Munyakazi yandikira ubuyobozi bw'igihugu, ndetse aza no kuvuga ko muri Rayon Sports harimo ngo ikintu bita amacakubiri. Kazungu wabyibuka kuko yanavuze ko ngo harimo ngo abantu ngo bakorana ngo n'abantu barwanya ngo barwanya ngo ubutegetsi. Yari ibaruwa ndende cyane n'ibintu byinshi cyane, ibintu byinshi cyane pe, byinshi birenze n'umupira, birenze n'umupira rwose. Haje muno abantu baravuga ati biye nuse Sadate avuze ibintu koko nibyo. Aha rero haje gushyirwaho komite, navuga ngo yagombaga gutegura amatora maraho iminsi itatu. Komite y'inzibacyuho icyo gihe yari iyobowe na Murenzi Abdara na Tadeyo na Muze Tadeyo injiniya na Maitre Hilaire wari ushinzwe gushyiraho nyirizina amategeko ikipe Rayon Sports izanagenda. Hilaire umwana w'Abanyarubuye kamusoza ufana wa Real Madrid ukomeye buryo se Maitre Hilaire cyane niwe wazanye ijambo umuntu bakuyobye. Reka ubwo rero mu gushaka inzira yo gukemura kino kibazo mu buryo burambye, RGB nayo yari yaje kwinjira muri iki kibazo ihita ikuraho ubuyobozi bwa Sadate, ariko kandi inahagarika abigeze kuyobora Rayon Sports ibategeka no kujya kure ikipe. Ibyasunitse rero RGB mu gufata iki cyemezo, RGB ngo yasanze kuva Rayon Sports yashingwa muri 1968 ikemezwa n'itegeko rya ministeri nk'ikipe, ngo basanze Rayon Sports zari Rayon Sports ebyiri zitandukanye, yari itandukanye n'iyavutse muri 2013 ibona ubuzima gatozi. Byo navuga ko rero hahise hashyirwaho komite y'inzibacyuho yayobowe na Murenzi Abdara, banayiha inshingano zo gutegura amatora. Abanyamuryango rero bemewe ba Rayon Sports arizo Fan Club nibo bemewe icyo gihe, aho kugira ngo babe abantu ku giti cyabo. Murabizi ko mbere bajyaga bavuga bati Rayon Sports ati niyo muryango uyobowe na Ngarambe Charles n'abayobozi ba FC, ugasanga nibo basa nkaho aribo nyiri Rayon Sports. Aha rero baje kuvuga ko Rayon Sports ari ama Fan Club. Icyo gihe rero hakurikiyeho amatora, hanyuma Jean Fideli ahabwa inshingano zo kuyobora Rayon Sports. Ngira ngo turamutse tuvuze yuko benshi mu ba Rayon Sports, benshi mu bariho bari baherereye hose basa nk'abatunguwe n'uyu mugabo batari bazi ku kibuga, batari bazi mu bikorwa bya siporo, batari bazi, batunguwe no kubona aje ariko ayobora Rayon Sports. Ani prononse bavuga ko ubusanzwe akunda Rayon Sports nk'umwana w'i Nyanza, ndetse nk'umuntu uvuka i Nyanza ku Mayaga. Yanaravuze ati "Gi ntabwo ndi umureye gusa, ubwo ndi umureye mu maraso." Ikindi kandi benshi batangira kujya nyine bakurikira amakuru ye, baza kumenya ko ari umuyobozi w'ikigo cyigenga gicunga umutekano
w'abantu n'ibintu ariko akabikora mu buryo bwa kinyamwuga mu buryo buri professionnel ikigo cya RGL Security Company habariyo nta kindi bagomba gukora ko nta mahitamo bari bafite bagombaga gushaka uburyo nyine bamuyoboka mufasha kuyobora equipe ya Rayon Sports kimwe mu byo Jean Fidèle muri ma statement yo giye yagarutswe n'abantu benshi yaravuze ati nge ntabwo nje gufata amafaranga nyangu nyashyire muri Rayon Sports ahubwo nje gufatanya n'abareyo kugira ngo tuzashakire hamwe amafaranga atunga Rayon Sports ariko uburyo yarajemo benshi baravuga bati abari bazi Rayon Sports byanyabye uburyo Rayon Sports nyine ari uburyo iyoborwa baravuze bati ibyo ngo ibyo uravuga kubera yuko utarumva cyangwa cy'ikipe byanyabyo bata amafaranga se ubwo uzayashyiramo uzashyiramo menshi kandi tuvugisha ukuri niko byaje kugenda biragoye kuyobora ikipe hano mu Rwanda uvuga ngo ntabwo uzashyiramo amafaranga yawe kiretse wenda uyobora Rayon Sports uyobora APR uyobora na polisi wenda na marine ikipe zifite ingengo y'imari iva ahantu hazwi so Rayon Sports rero mu bibazo bya mbere Jean Fidèle yahuye nabyo basanze Rayon Sports nta hantu ikorera ifite nta address ifite kandi ifite imyenda yasaga miliyoni 800 z'amafaranga y'u Rwanda urumva Jean Fidèle yagombaga kuza guhangana n'ibyo bintu byose kandi umuntu yavuga ko kimwe mu byo wamushimira nuko Jean Fidèle agerageze gukiriyaringa ibintu by'amadeni yarari muri Rayon Sports anta ndabeshya simbeshya ndivuga n'impamo Jean Fidèle mu bintu yarwanye nabyo yarwanye n'ikintu kitwa kwishyura imyenda icya kabiri Jean Fidèle yashakiye Rayon Sports adresse ahantu umuntu wayishaka nk'urwego ibarizwa ndabyibuka kukanuka kunda kunzamo cyane hari mu nzovu icyo gihe bari batumiye abanyamakuru bari gusinya amasezerano na Skol bayavugurura aravuga ngo ndashaka kubaka a football club not a football team sinshaka kubaka ikipe ivuga ngo uyu mwaka ngo twaye igikombe ariko ngo umwaka utaha ukibaza uburyo nyine zabaho ukabibura aravuga ati ndashaka kubaka inzego za Rayon Sports ndashaka gushyiraho abakozi bakorera Rayon Sports buri muntu n'inshingano ze ibyo kandi turabizi ko yarabikoze yashakiye Rayon Sports ama office Rayon Sports igirana ibarizwa n'uwayishaka n'uwagira umushinga ashaka kuyigezaho aho yayibariza ntabwo yayubakiye inzu ntabwo yigeze asize ikibanza ngo ayubakire inzu cyangwa se office ariko byibuze naho gukodesha mbere hatabagaho ko Rayon Sports ntiyagiraga ahantu iba washobora guhamagara none nkuba na Adrien ati akize dosiye wenda uzijyane uzishyira uyu muntu nkubana akazifata akakurira nk'akamota akagenda akazigezayo ubwo rero bimwe mu byo yahuye nabyo nk'imbogamizi hari ibyo yarwanye nabyo kubikemura kandi arabikemura Jean Fidèle waje mu mupira abantu wenda batari bamuzi ndetse nawe ahari atari yaratekereje ko azahuzamo hari igihe cyageze yisanga none umupira winjemo ndetse atangira no kukunda ibintu atangira kubifiringa hari ahantu kubivuga twagiye tumubona henshi Jean Fidèle ubona koko arimo yinjoyinga insinzi ya Rayon Sports ubona koko ko Jean Fidèle nkuko yaje avuga ngo Rayon Sports mu maraso agatangira kugaragaza koko Rayon Sports muri mu misokoro ingero zifatika ni nk'igihe Bugesera atsinda gasogi Kenesi yari yamuzunze cyane mind game yamukuruze cyane Jean Fidèle aramutsinda aranje amanuka hasi ku kibuga ikota rarijugunya riruka celebrate n'abareyo ndetse n'inyamiramba ahantu hamwe na hamwe mwaramubonye nihuye batwara Coupe de la Paix yirutse stade yose arayizenguruka abafana baramuterura ubona ko ibintu yabigiyemo yabaye Jean Fidèle wumva Rayon Sports yumva icyanga cyo kuyobora Rayon Sports byanyabyo gusa nta muntu watinya kuvuga ko bamwe mu bareyo ngira ngo amwe mu mashusho barabona kuri TV10 ndetse no kuri YouTube hamwe ko korabona kuvuga ati Jean Fidèle arimo arenjoyinga kuba umuyobozi wa Rayon Sports hano bari bamaze gutwara igikombe cy'amahoro batsinze ikipe ya APR igitego kimwe kubusa gusa bareyo nyine bamwe namwe bakagenda ba
batumvikana nawe ku ngingo zimwe na zimwe bavuga batari ko Jean Fidel nubwo bwose yamaze kwigaragaza nk'umurego ndetse arimo bifiringa byanjoyinga batari ku kibuga ntago turemezwa ntagaratwemeza batari ibintu bimwe na bimwe adakura kuko ngo bigaragaze ko ari president insinza yihirimbanire niba ari umukinyi mwiza rwanira na APR na polisi amuhirimbanire birangira ajya twaye uwo mukinyi nk'umuyobozi nyine uyobora Rayon Sport nk'ikipe y'ikigugu we akavita uburyo bwe yikoreramo ibintu bye abantu rimwe na rimwe ntibemeranye nawe kuko ari nk'abafana ba Rayon Sport bavuga bati ntago tuzibagirwa uburyo ikipe nka polisi yadutwaye umukinyi nka Bigirimana Bede Rayon Sport yaramuhaye itike y'indege akaza baraganiriye akabemerera ariko verbalement mu magambo ariko bikarangira ateye umugongo Rayon Sport akerekeza mu ikipe ya polisi icyo kintu abareyo benshi cyane bavuga ko Jean Fidel yari wiki kuri cyo ndoga kutisanisha kuko na ekipe ngo abe yanakorana buri kimwe cyose ya twarimo tuvuga rero bimwe mu byaranze ingoma ya Jean Fidel wa Yesu bimwe mu byabareyo bagiye nyine bavuga ko ari wiki muri byo cyangwa se afite intege nkeya rimwe na rimwe nukugaragaza ko atiteguye kuba yajya muri duweli y'umukinnyi ahanganiye n'indi kipe yaba ari adversaire direct cyangwa se yaba ari umukinnyi ushaka kujya mu yindi kipe nari ntanze urugero rwa Bigirimana Bede ndetse ubwo yigeze no kwivugira yuko atashobora kurara ku kibuga cy'indege ngo ategereje umukinnyi ibyo rero abareyo ntabwo bigeze mu by'ukuri babikunda baravuga bati niba utari tayari kuba warwanira umukinnyi ubwo se insinzi y'ikipe uzayirwanira gute ikindi kintu igikombe Rayon Sport yatwaye cy'amahoro muri buka mbere kugihuye gukina finale byabanje guteza ibibazo abakinnyi bavuga bati ntago turi buje gukina bamwe mu bakinnyi bavuga bati ntago turi buje gukina tutabonye imishahara ndetse biza no kurangira hari ikiciro kimwe cy'abakinnyi kigihuye abandi barasigira barimo n'abakinnyi babanzamo barimo barwatubyaye barimo ba banyenda Imana Eric ndetse nabandi kuri Jean Fidel we yarahamagara avuga ngo abakinnyi barihuye buzuye 11 bajye mu kibuga bagakina baramubwiye bati baruzuye aravuga ati abandi mubihorere ahita yikoreraho telefone ariko bamwe mu bareyo bandi bakundaga Rayon Sport naje kumenya ko harimo ba Prosper nabandi bake bo bihamagariye abakinnyi Jean Fidel atanabize bamotiva barwatubyaye bamwe bareye banagenda ijoro ryose bukere Rayon Sport irakina itwara igikombe cy'amahoro kimwe mu bintu umuntu yanavuga ko byaranze manda ya Jean Fidel imyaka 4 batsinze mu kiba yuhe byose wa ariwe APR FC ikindi kintu umuntu yavuga nushaka kukomoza ku bikombe byose batwaye ibikombe batwaye Jean Fidel ntabwo yasanze mu by'ukuri Rayon Sport itameze neza ku ngoma ya Sadat Rayon Sport asaga nk'iyashize rwose Rayon Sport irekire abakinnyi batari ku rwego rwayo Rayon Sport mu kibugu yiriye bukabona ni Rayon Sport itari Rayon Sport byanabaye bikurusha barekire abo APR yasezereye barekire abo ku ngoma ya Sadat bakanatira n'abakinnyi APR umukinnyi APR dashaka bamutije Rayon Sport abareba kibazo bati se Rayon Sport yatsinda APRite mu gihe yagutije umukinnyi itagikeneye nibyo rero byatumye umwaka wa mbere n'uwa kabiri bisa nk'imugora muruka ku mwaka wa mbere kubwa Jean Fidel abaye wa karindwi Rayon Sport yabaye ya karindwi umwaka wa kabiri ibya kane umwaka wa gatatu rero n'uwa kane ibya kabiri nta gikombe cya champion yigeze itwara yego ariko kuri manyine byose byaturutse ku buryo yasanze ikipe imeze kibi ifite amadeni kibi ifite umusaruro mubi nta bakinnyi ifite urumva byasaga nko kubaka bundi bushya Jean Fidel imwe muri mission yari yahawe aza muri Rayon Sport kwari ukunga abareyo gutuma abareyo babumwe navuga yuko nacyo kintu gikomeye cyane navuga ko yabigezeho ku kigero runaka ariko hari n'ibitaramukundiye kuko zimwe mu nkingi zikomeye cyane ko sinekereza ko abareyo bamutora cyangwa se abamuzanye
bigeze bamubwira ngo ntuzigere uvugana na Gacinya, ntuzigere uvugana na Muvunyi, ntuzigere uvugana na Fredy nk'abantu tuzi babareyo. Uzaharanire ko akomeza kujya kuri Rayon Sports. Ntekereza ko nta muntu wabarigeze umubwira ibyo ngibyo. Jean Fidèle rero ku ngoma ye tuvugisha ukuri, abo bagabo mvuze mu mazina wenda n'abandi ntitwigeze tubabona baba hafi ya Rayon Sports. Ubwo ngerageje kuvugisha ukuri, uwajyaga kubivuga wese yarabibonaga, ndetse n'undi wese wakurikiraga amakuru ya Rayon Sports ku ngoma ya Jean Fidèle. Guhuza bare rero navuga ko hari abo yazanye bari baragiye hirya gato ya Rayon, ariko hari n'abatabashije kuzana ngo Rayon Sports ibimwe, kuko abo bantu bose baba bayoboye Rayon Sports, baba bafana, baba abayihaga amafaranga, baba bayihaga hoteli yo kuryamamo, bose ikita rusange icyabahuzaga, cyagombaga kubahuza, cyagomba gutuma babumwe, ni ikipe Rayon Sports, kuko bose bahuje kuyikunda no kuyifana no kuyifuriza ibyiza. Ntabwo ariko ibyo ngibyo atabigezeho sampursa. Ikindi Jean Fidèle wenda ku ngoma y'imyaka ine yabashe kugeraho ni ugutuma umubano wa Rayon Sports n'umufatanyabikorwa mukuru w'Imena utanga amafaranga ye menshi muri Rayon Sports ariwe Skol, imibanire iba myiza, ari nabyo navuga ngo byaje gutuma hanavuka Rayon Sports y'abagore. Yashinze Rayon Sports y'abagore ikintu cyiciro cya kabiri umwaka umwe, itizamuka mu cyiciro cya mbere, n'ibikombe rwose yarabitwaye, n'ikimenyimenyi igikombe cya shampiyona giheruka nibo bagifite, na Super Cup nibo bayifite. Ibyo nabyo biri mu byo wenda Jean Fidèle azibukirwaho. Naho ibindi byo buri wese yagenda amujisha cyangwa se amujajinga uko we nawe yabishaka, ariko ikirebana n'umusaruro yatwaye igikombe cy'amahoro mu myaka ine, nta gikombe cya shampiyona yatwaye. Navuze ko umwaka wa mbere abaye wa karindwi, wa kabiri wa kane, wa gatatu n'uwa kane aba wa kabiri. Rayon Sports yatwaye Super Coup, itsinze APR, inyagiye mukeba, ndetse mu byazanibukirwaho nuko APR yari imaze imyaka ine yarasuzuguye Rayon Sports yitsinda buri gihe. Ariko ku bwa Jean Fidèle navuga ko yahagaritse icyo kintu, kuko yatsinze APR haba kuri Super Cup, haba ndetse no muri no kuri finale ya Peace Cup. Navuga ko yayitsinze ahantu habiri, hari na mbere ya Peace Cup, cyane cyane nyine ahababaza habiri, ahantu habiri hababaze yayikubise ari umukeye cyo cy'amahoro na Super Cup. Na Super Cup kuko ushaka gutsinda muri championnat, ariko bitari bigafatwa nk'ibisanzwe bitewe naho APR ihagaze. Kuyitsinda ari ya mbere izatwara igikombe cya championnat nta ngufu bifite cyane. Jean Fidèle rero yatsinze APR Super kuri Super Cup, anayitsinda ku gikombe cy'amahoro, ni ukuvuga ngo yayitsinze ahantu habiri directo mahita ayiha igikombe. Gusa APR muri iyo myaka ine ye yamutwaye igikombe cya championnat, ndetse no muri championnat ikajya imutsinda, ndetse kuyobora Rayon Sports kayivamo udatwaye igikombe cya championnat buriya kuba ari ugutsindwa. Reka mvuge ngo kuba ari ugutsindwa uri umuyobozi wa Rayon Sports imyaka ine yikurikiranye uyobora Rayon Sports ntutware igikombe cya championnat, kandi muri iyo myaka yose mukeba w'ibihe byose ariwe APR akaba ari utwara ibyo bikombe, ntugire ngo icyo ngicyo kiba ari ikintu cyoroshye kumureyo. Icyo kintu kiramurya cyane mu mutima, ndetse no mu bwonko ntashobora kuba yakibagirwa, ntago cyamuvamo. Hanyuma kandi ikindi kitigeze gikundira Jean Fidèle, ubwo Rayon Sports yari ihesheje gusohoka muri Confederation Cup, aba Rayon ntibazigera bibagirwa ko Rayon Sports yakinye n'ikipe yo muri Libya imikino ibiri kabera i Kigali, ariko Jean Fidèle akananirwa kujyana Rayon Sports mu matsinda. Icyo kintu aba Rayon sinzi ko bakimubabarira, sinzi ko babasha kucyakira, iyo nayo n'indi failure yageze. Kugira ngo uhitugihuza ukomeza kugira ngo uhitugihuza icyo kintu ukuntu kiremere wagihuje na cya kindi wagarutseho kijyanye no kungabareyo. Fidèle ntabwo yaje muri Rayon Sports cyane target yari ibikombe, target ari soka. Fidèle yaje nubwo normaloma yakaba yari yo target kubafana n'ikipe y'abafana. Target yazanye Fidèle yaje kungabareyo basaga nk'abamaze kurenga imbibi z'umupira w'amaguru, hajemo ibindi n'ikimenyimenyi. Nge nagize amahirwe yo kubana na Fidèle muri Libya. Inama yabaye ya Rayon Sports n'abanyaribiya yo guhitamo match ahibera
ndabyibuka neza ko iyo nama yitabiriwe na namenye Patrick Adrien ndetse na president wa Rio n'abandi bo muri ya kipe ya Bengals. Icyabaye icyo gihe n'icyitima ikipe muri Bengals yageze hanibwira Rio Sport ngo niba bidashoboka ko match twayikinira Cairo mbere yuko Rio Sport ibaye igitekerezo cyo kuza Kigali twe mudutere impaga turabyemera kubera ko ntidushobora kuza gukinira hani wacu kandi abantu barimo gupfa bishwe n'umwuzure nibiza barimo kuba Fidele kubera ko cyamuzanye atari cyane ibikombe cyangwa kureba donc ibi bintu bya kakabaro kidunda Fidele yarebye kure yarebye yabanje ndabyibuka we yabitubwiye turi muri Libya na Bajarike na Bayfrem Fidele yabanje kureba umubano w'u Rwanda na Libya wari correct wari mwiza cyane Fidele yongere kureba umuntu donc agiremo ikintu cy'ubumuntu ese twishime bwa bupfura bwe nyine bihuza na bwa bupfura bwe nyine twishime tubona amanota atatu tujye mu matsinda n'amafaranga tuyabona abantu bari gupfa aho kugira ngo dufate abantu mu mugongo Fidele ubwo aratubwira ngo nge nafashe umwanzuro uko nta n'umuntu bikizemo nta n'umuntu bimpasa nafashe umwanzuro uko match ngiye gupropose equipe muri Libya ko tugomba gukina match ebyiri ikigali kubera iki ntabwo twiteguye kwishima no guserebura hejuru y'abantu dusize barimo gupfa mu sekondi kuko turi muri Libya abantu barapfaga buri joro abantu barapfaga kubera ikibazo kibiza byari bihari Fidele icyo yarebaga n'ikitima yarebaga daboro umubano w'u Rwanda na Libya bimeze gute ubumuntu buza ku mwanya wa kabiri Fidele icyo yakoze n'ikitima yahisemo kuvuga ngo nta forfait dutera turatashye ndagira ngo nguhamirize ko hari abandi bahabwa amahirwe yo kubwirwa ngo batere forfe bakayitera bakurira indege yitima komeza akavuga ati kizaba kizaba ati kizaba kizaba nge natemaga kandi yaravuze ati nge narimbi komoje kuri icyo kintu waruvuze yaba ati ngewe niwe wansubirishamo bakimara kuvamo yaba ati turamwanzura nafashe n'ubu wansubirishamo ngo nakongera nka usubiramo nka ufata rwose kubera ko nawe niwe Jean Fidele wa detaya gahita bakishimira ku rupfu rw'abantu niwe nagerageza ku detaya byababaje bamwe mu bariyo ntabwo ari bose bamwe mu bariyo ntibigeze bishimira umwanzuro Hanyuma ibyo byose Fidele yabikoraga muri manda y'imyaka 4 sinatinya kuvuga yuko bamwe mu bo bamwe mu bo batoranywe abo manda ye y'abantu bane abo bagomba gufatanya kuyobora Rayon Sports navuga ko bamutereranye bakagenda bakayivaho agasigarana ikipe wenyine nka Jean Fidele ndetse na secrétaire général we Patrick Namenye kuko hiyamamazwa mu matora yo gutora umuyobozi wa Rayon Sports umugabo witwa Kayisire Jacques ni watoye icyo gera ahanganye na Mushimire Claude Mushimire wari ushinzwe imishinga muri manda z'abanjirije Jean Fidele Kayisire Jacques ni watowe kuba vice president wa mbere w'umuryango wa Rayon ngo garoje Aimable atorerwa kuba Vice President wa kabiri witwa Ndahiro Olivier yatorewe kuba umubitsi w'umuryango wa Rayon Sports abo ngabo twagezeho turababura bamwe baraneguye bucece ndetse ntatinye kuvuga ko hari n'abareye ubu ngubu bari kumva ko ari bo bari gufatira Rayon Sports ibyemezo bakumva agahinda karabishe kuma ngo Kayisire Jacques ngo ubu niwe ngo uri gufata ibyemezo bya Rayon Sports ngo niwe musinyateri ngo niwe uri gusinya abantu bari baramwibagiwe abareye hari abareye imitima irabarya cyane irababaza wabagahe Yari bagiranye rwose manda yose. Aje manda ishoje. Ngo garoje Aimable. We anaza abantu baro batese uyu muntu aturutse he kurasa. Aturutse he aracyari muto. Tumwizere koko nk'umuntu ukunda Rayon Sports. Oya uko yaje ni kimwe na Jean Fidele. Uko niba Jean Fidele akunaniza wanabivuga abwira abanyamuryango. Kavuga uti yewe. Akura Jean Fidele yananiza. Mwarantoye n'urugero. Mwarantoye ariko ndabona president rwose bidahura ukabimenyesha abafana. Ariko manda irarangiye Jean Fidele yaseze nibwo ugarutse nibwo bagarutse bombi ugaragaze ko Jean Fidele wari kibazo se ugarutse ubundi gukora iki ko wari waragiye ibyo rero niyo bana bango ibyo byose yarwanaga ariko se ntibaba baragaruwe ni cyo ngicyo nabashyizeho Fidele cyo cyugomba kugitekereza kuko Kayisire ari muri ministere kandi ministere mu bagize uruhare kugira ngo Rayon Sports ishakirwe ubuyobozi ni nabo babikoze kuko nibo his excellence yawe uburenganzira ahubwo kivuga n'icyo nemeza n'ese itima Kayisire kuko tutabwirwa kuko tutakumva ko yagaruwe n'ubundi kugira ngo akurikirane ibikorwa bya waba wamugaruye wese wongeye wanaroje ko yari umufana wa Rayo umufana wa Rayo urumva yakwishimira Kayisire ahere kuki wari waragiye ikipe arayita yaragiye kibigasire yorwa na Jean Fidele wenyine
wenyine ubwo Kayisiri umufana wa Rayon yazamukumburira yazamukumburira hiki mu batwe bavuga bose nubwo ngo wasigaye ni Jean Fidèle ndetse nuri ya Rubangura Olivier Olivier nawe yaragarutse arahari rwose n'urukundo rwinshi rwareye Olivier arahari so ibyo byose rero umba yarwanaga nabyo asa nkaho ari we wenyine hanyuma rero ubwo manda yaburaga ukwezi kurenga iminsi mike ngo isozwe nibwo Jean Fidèle yaje gutangaza yuko kubera ikibazo cy'uburwayi n'ubu ari hanze arakifuza ngo iyo raporo arayikurikiye rwose anyandikiye message ati raporo ndimo kuyumva neza arimo aratwumva ngo Kumbujinise waragarutse aravuga ati oya ndacyategereje gahunda y'abaganga. Ubwo rero Jean Fidèle haburaga ukwezi n'iminsi mike kugira ngo manda irangire atangariza umuryango mugari wa Rayon Sports ko kubera ikibazo cy'uburwayi yeguye ku nshingano ze ikipe ubwo urumva abari basigaye nyine ubwo badiriye ndetse na secrétaire général nawe waje gutangaza ko yeguye asezeye kuko yesijiwe ntabwo atorwa yarasezeye nawe yasavye inzu kwezi kumwe yari yaratanze nkuko amasezerano y'umurimo abiteganya kwezi kumwe kw'integuza ariko n'ubu ngubu ngo aracyahari muri office arahari Patrick namenye aratendinga rimwe na rimwe ngo gomba kugeza igihe cy'amatora Igihe cy'amatora nibwo ndumva igihe cyarangiye gisanzwe ariko bamusabye kuba hari kuko abandi bose se ikipe isaba ibintu byinshi abantu bashya ntawe bishobora kugeza igihe bazamara gutora Rayon Sports kabona ubuyobozi nibwo Patrick azavamo ubwo rero ikipe n'izi match n'iki Patrick niwe agomba kuba abirimo izi match bakena za champion ubwo rero ikipe ikaba nkuko twavugaga Patrick namenye nari nzi ko yavuye Roger umuntu arambwira ngo aracyahari barahari ku office ajya ahubwo namenye uru numvise ngo wasezeye n'inkubana Adri ngo amasezerano ngo amasezerano yararangiye yandikira ubuyobozi aravuga ati ngiyewe none se Patrick we ntiyarangiye Patrick nawe n'umukozi reka Adri na Patrick bagomba kuha uko mbyumva bakwiriye kuhaba kugeza amatora abaye bakamona kugenda kubera ko Adri ibyo akora ninde se ubwo bikora wundi Kirese na Patrick ndabikora. Ari bintu ntubana numvise atumvikana na namenye byinshi cyane byanahere no muri rekrutement tweza kubigaruka ngaha. Hari byemezo bimwe na bimwe yesi yafataga nkubana ntabyeme. Ubwo rero ikindi ntari navuze nuko ku ngoma ya Jean Fidèle mu myaka ine yabashije kugirana amasezerano na Tom Transfers ashakira Rayon Sports imodoka ebyiri z'abakozi. Nubi gifite nubu ngubu igifite nubwo Tom Transfers itakiriho yaje guhondera akuru ba Rayon Sports ubundi imodoka imwe yagendwagamo na Adrien indi kagendwamo na SG nubu SG aracyayifite buri imodoka y'umutoza yo barayikodesha imodoka y'umutoza bora barayikodesha ariko namenye ko muri iminsi Adrien aha hagarariye kimwe mu bintu ngo ashaka ko yaranapfuye na namenye we ngo yaramubwiye ati se ko utakiza ku kazi kenshi tukaba dukodesha imodoka y'umutoza bashaka ngo bayikodesha mu 500 buri munsi imodoka y'umutoza umutoza wa Rayon Sports agendamo mu 500 ku kwezi aba ntago ari buri munsi waretse iyo modoka yawe tukayiha umutoza ayo mafaranga Rayon Sports iri gusohora buri gihe itana yafite mu bibazo bifite by'amafaranga tukaba aho ngaho tukaya saving Patrick namenye rero ngo arambwiye ati niba unatekereza yuko ngewe nagiye ati ahangana cyahari kubana rero nawe ngo amasezerano bihura nuko yarangiye ngo ahita asezera imodoka ahubwo ngo bari aho umutoza Robertinho nabonye Claude amutwaye niba Claude ari umutwara buri gihe simbizi y'ubururu ubwo izo modoka ebyiri nazo nizo Jean Fidèle yanegosiye azishakira Rayon Sports mu masezerano bagiranye na Tom Transfers ubwo twabuze ko n'abaterankunga abandi yego no gushaka abandi baterankunga no no izo office za Rayon Sports yashyizeho yazishakiye n'abakozi bazijyamo tubona Rayon Sports ifite
ifite imikorere ifite ba matiki barimo barakora ifite bangabo barimo barakora ifite ba deliver umwe barakora bafite amasezerano y'akazi nubwo bamwe muri bo hari yarangiye igihe bayasinyiye yarangiye ibyo byose nibyo ya twamushimira rwose hari byo wamushimira hari imibitaragenze neza kubera impamvu uko mbere ya byose kicyo navuze nawe nkagisubiramo ni Jean Fidèle waje ataje umupira yagize imbogamizi nyinshi z'ibintu aje matazi rwose ariko kubaka ikipe nk'ikigo kiyobowe neza yagerageze kubishobora kubikora kuba ngo ikipe yubakitse gute ifite abakozi imeze ite iri mu buzima buhe tunongereho na rwose rya score kurangira umuntu agwa amafaranga murashwana gute ntabwo ari ibintu umuntu yaca ku ruhande cyangwa se yahisha mbere yuko Jean Fidèle aza hari rwa serere ya Sadate na score ibyo rwose nabamubanjirije na Sadate ataraza nabo yasimbuye muri bagirwa kuva za 2015 ngira ngo hari rwa serere ya score na Lyon Sport yatuje ruko haje Jean Fidèle n'amafaranga ariyongera ariko twese tukabyibaza urashwana n'umuntu ugwa amafaranga guti mutera nkunga ashwana n'uwa amafaranga niba ikibazo ari amafaranga macye guha ni mwishare muyongere reka da ubwo rero cyane mu bijyanye no kuvuga ngo ni gute twashakira ubushobozi ikipe tugerageze ku kipe nka Lyon Sport ntabatera nkunga igira komeye nta amafaranga yizewe Lyon Sport ifite yizewe ivuga ngo iri bubone buri kwezi ariko nk'umuntu wo gushaka dukora iki cyafasha ikipe ya Lyon Sport yatweretse yuko abishoboye ikibazo cy'umusaruro mu kibuga abakinnyi Lyon Sport igura ntibikwiriye kugura ese abayitoza nibo bakwiriye kuyitoza aho niho hantu Jean Fidèle yaguye hamunaniye cyangira ngo ni Fidèle ubwo rero twasoza twibaza ngo Lyon Sport iraza kuramutswa nde Fidèle ni mugari nanjye ngiye kuza muvugaho utuntu nka dutanu cyangwa dutatu cyane ko nagize amahirwe yo kubana nawe cyangwa se kuba hafi ye cyane ibintu nka bitanu yihariye gutakaza Fidèle mu mupira w'u Rwanda ni igihombo gikomeye urabona ko abantu baserebura bareba bavuga bati n'ubundi ntacyo yaduhaye ntacyo yatumariye ndagira ngo nkubwire ko Fidèle mu mupira w'amaguru sinamugereranya nandi niwe mu president wenyine ako ni kamwe watinyukaga kuvuga kuri kose kandi akavuga adaciye ku ruhande mu mazina impamvu uvuga ngo ni igihombo gikomeye nuko uyu mugabo kuva mu mupira uyu mugabo sinzi ko tuzongera kubona undi muntu ushobora gutinyuka akavuga kuri kandi akavuga ibintu byose mu mazina nkunganiyaho ndagira ngo umurengo yaza kuguma mu mupira akaguma akagira amahirwe agakorana n'abari abagabo bakabana iyi nzu ya Ferwafa ari byinshi byari kuzahinduka mu Federale kuko inama yose yajyagamo wabagubizi ko ni wibeshya kidogo waburu wa federasi waburu wa ministeri waburu wande arakubwiza iryi nani twahombye nyine press conference ndakubwiye ngo uyu mugabo ngendaje urabona umupira wanjye nawe ndamuzi AAZDT abantu urabona ko baserebura ngo nagende ngo agire gutubushize nabwo nabwo ni Fidèle kuva mu mupira ni igihombo gikomeye uyu mugabo yagakoranye n'aba bagabo bitwa ko bifuza kuba bafatika bakomeye muri iyo bazi byo ibya tapivere ariko kumubura niyo mpamvu ubona abakenesi batagishaka kuvuga ndusuvuga ngo Kenesi aravuga abo bose bari inyuma y'umuntu bita Fidèle kukubwira ngo umupira w'u Rwanda wapfiriye aha na aha na cyo ni icya mbere ndaje nkubwira ibindi bine nyuma yo kwamamaza.